rero ha mu Rwanda habonetse ko dufite ngo virusi ya marajike. Marajike no kuvuga ni virusi itera indwara zino zishobora gutuma umuntu ava, ubwo harimo na Ebola, harimo n'izindi zisa nayo. Ubwo rero nagira ngo mbateguze nyabona aho hose mwirirwa mu isoko no mu rugo, nahe mwitondere mwongere mu kaze mbese precaution zo kwirinda gukaraba, kwirinda gukoranaho, kwirinda gusangira, mbese mubiremeze pe. Kuko nkatwe hano Faisal tumaze gupfusha abastafu babiri, mu kanya hari undi upfuye, CHK bamaze gupfusha nabo babiri, Kanombe hari uwapfuye. Ni ukuvuga ngo wenda bigaragaye mu nzego z'ubuzima, ariko ubwo urabyumva nibigera mu bantu bo hanze, bo bamwe bazajya bapfa tutaramenya n'ikibije. Rero ndagira ngo nyabona nyabona mwihangane, n'indwara mbi kurenza uko mwatekerezaga COVID. Ni mbi pe, mwihangane kuko na contamination yayo ntituramenya ngo ni bande bayifite, ntituramenya ngo yanyuze hehe, ku buryo bakaza uburyo bwo kwirinda. Ni ugusenga cyane, ubundi mwizere, mwirinde gupanika nyine, ubundi twizere Imana. Ariko ubwo nyine nagira ngo mbateguze bantu bandi rwose, mugerageze mwirinde. Nyemerera nongere mwikaze ukunda gukurikirana ibiganiro bya Kura TV Show. Nk'ibisanzwe ngiyumva kuri mikrofoni umungwanyu Krista, ikinyamakuru cya mbere kiracyari Kura TV Show. Aka kanya rero nta yindi nkuru tugiye kugenda tuganiraho, ni inkuru y'incamugongo. Mu Rwanda habonetse ikindi cyorezo, ni icyorezo cyitwa Marburg kabisa, cyamaze kumenyekana cyane. Amakuru agiye atugeraho ku munsi w'ejo atambutse, nibwo inkuru yagiye ikwirakwira cyane cyane mu magurupe WhatsApp, cyane cyane niwo yagiye ivugwa cyane aho hagaragaye voice. Abantu benshi tubanza kugira ngo ni ibihuha cyangwa ni umuntu uje gukabya, ariko twamaze kubyibonera ko ibintu biri serie. Niyo mpamvu rero tugomba kuza tukabiganira hano kuri Kura TV Show, kugira ngo tubanze turebe se iki cyorezo cyateye ni bwoko ki, cyandura gute, se umuntu yakirinda gute. Nibyo bintu tugiye kugenda tuganiraho gatanu kuri gatanu. Icyo wamenya rero, iki ni icyorezo kibi cyane kirenze na coronavirus. Abantu benshi batangiye kuvuga ati se tugiye gusubira muri muguma mu rugo, ibintu byaba bigiye gusubira nk'ukuntu byari bimeze muri COVID. Nibyo bintu tugiye kugenda tuganiraho gatanu kuri gatanu hano kuri Kura TV Show. Reka mbanze mwisabire niba ari gukiza kuri Kura TV Show, kugira ngo wanze ukore subscribe, kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza, ugiye urusheho kunguka amakuru ajya agezweho hirya n'ino, urusheho kugenda wunguka byinshi kuri iyi televiziyo kabisa hano kuri Kura TV Show. Niyo mpamvu uri umuntu w'agaciro cyane, wakoze subscribe, ndabigushimiye kandi Imana iguhe umugisha. Nabatinde rero, reka turebe bimwe mu bintu byasohotse mu binyamakuru bigiye bitandukanye, kugira ngo turusheho kujyana akantu ku kandi kabisa, mubashe kumenya amakuru agiye yerekeranye n'iki cyorezo cyitwa Marburg kabisa, cyamaze kugenda gisakara mu Rwanda. Minisitiri w'ubuzima Minisante yatangaje mu Rwanda ko habonetse abarwayi bafite ibimenyetso by'indwara y'umuriro mwinshi iterwa na virusi ya Marburg kabisa. Na nk'uko nabibabwiye rero, mwatangiye mubyiyumvira muri recorde natangiye nshishamo, kugira ngo birusheho kugenda neza kabisa. Ni mu gihe rero akomejwe iperereza rigamije kumenyekana inkomoko y'iyi ndwara, Minisante rero yashyizeho ingamba zo kwirinda iyi ndwara kugira ngo idakomeza gukwirakwira, kuko ni indwara mbi cyane, cyane ko ngo ari indwara umuntu agira, ni icyorezo nyine gifata umuntu akagira umuriro ukabije kabisa. Urumva ko nugira umuriro ukabije uzabanze utekereze cyane kandi winihutire ku kigo nderabuzima kikwegereye kugira ngo babanze bagusuzume. Ni itangazo rero ryashyizwe hanze rigira riti: hatangiye igikorwa cyo kumenya abagiye bahura cyangwa abantu bagiye bahura n'abantu banduye. Urumva ko ari abantu bamaze kugaragara batandatu, uko byasa kose nta muntu ubwira adahuye n'abandi bantu. Urumva ko hatangiye gukorwa iperereza kugira ngo babanze bamenye abantu bagiye bahura n'abo bantu banduye, kugira ngo birinde gukwirakwiza iyi ndwara. Ni indwara rero yandura nk'ukuntu COVID cyangwa ibyorezo bimaze iminsi bitera mu Rwanda byandura, nko gukora mu matembabuzi y'umuntu uyirwaye, kuba wasomana, kuba wakora amatembabuzi muri rusange y'umuntu warwaye iyo ndwara. Niyo mpamvu mugomba kubyirinda, ukagira n'isuku kabisa, cyane ko mu itangazo ryagiye risohoka bavuze ko iyi ndwara yaba yigeze kubaho kera, yagiye ikomoka ku bintu by'umwanda cyane. Niyo mpamvu rero mugomba gushishikarizwa gukaraba intoki uko bwije n'uko bukeye kabisa, mugakaza ingamba, nk'uko isuku ari isoko y'ubuzima.
Ni mu gihe rero abanduye cyangwa bamaze gufatwa n'iki cyorezo bakomeje gukurikiranwa, Minisante rero yatangaje ko uwo ari we wese wagaragaje ibimenyetso byaba ari byo kugira umuriro mwinshi, umutwe ukabije, kuruka, kuribwa mu mitsi cyangwa kuribwa mu nda, yahamagara ikigo gishinzwe ubuzima RBC kuri nimero 114 cyangwa akegere ivuriro rimwegere kugira ngo bagende bamufasha kabisa kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza. Kandi bakomeza kubashishikariza kwirinda kujya ahantu hateraniye abantu benshi kugira ngo ibintu byose birusheho kujya mu buryo. Minisitiri rero akomeje agira ati iyi ndwara ikomeje gukurikiranirwa hafi n'ikibazo cyayiteye cyangwa ukuntu ikintu cyatumye nyine igera mu Rwanda birumvikana, kuko bakomeje gukaza ibikorwa by'isuku kandi bashishikariza n'abaturage kwirinda iyi ndwara mu bimwe mu bintu nagiye mbabwira haruguru nirirwa ngarukaho kabisa. Ndatekereza ko namwe mumaze kubimenyera ibyorezo byinshi, muratekereza ko cyangwa nk'uko mwagiye mubyiyumvira mwagiye mubibona ko ibyorezo byinshi bigiye bifitanye isano kabisa, muba mugomba gukaraba intoki mukirinda guhurira ahantu hari abantu benshi kugira ngo ibintu byose birusheho kujya mu buryo. Umwe mu nzobere rero mu bijyanye n'indwara z'ibyuririzi, umuganga ukorara muri kaminuza y'u Rwanda, Munezero Pierre Celestin, yabwiye ibinyamakuru byinshi bigiye bitandukanye ko igikomeye kuri izi ndwara zo mu bwoko bwa mabage ari uko zigendera mu muyoboro w'amaraso zikagenda zikangiza uwo muyoboro w'amaraso zikagenda zikawufunga, ugasanga amaraso biri kutuma adatembera neza, ugasanga umuntu ari kugenda virirana aga cyane ko ngo abantu bagiye bapfa ubona wagira ngo nibora, cyane ko ngo amaraso yagiye anyura ahantu hagiye ari umwenge, urumva ko iyi ndwara ijya kugirana isano n'indwara yitwa Ebola, cyane cyane ko abantu benshi bari kugenda bavuga ati ngo ni muri na wa Ebola. Ni indwara rero ikaze imeze nabi, urumva ko imaze kwica abantu bagira muri batandatu, abo ni abamaze kumenyekana, ubwo wasanga ari n'abandi bayifite bari kugendana nayo, cyane ko ngo biterwa n'umubiri w'umuntu, hari n'umuntu ngo ushobora kwigendana mu mubiri ibyumweru bigera muri bitatu, nyamara we ashobora kwanduza umuntu nyuma y'iminsi ibiri biragaragaye, kandi uwo muntu n'iminsi nk'irindwi akaba amaze gushyiramo umwuka, cyane cyane ko iyi ndwara impamvu mugomba kuyirinda na rukingo rwayo ruraboneka kabisa, niyo mpamvu mugomba kugerageza kwirinda kabisa kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza. Abaganga rero bo icyo bari kugufasha ni ukugushyira mu maserumu bakaguha ubufasha bwihutirwa, nyine ubufasha bw'ibanze kugira ngo urusheho kubuhumeka, ariko na muti wayo uragenda ujya hagaragara kabisa, niyo mpamvu turi kubabwira ati murusheho kugenda mwirinda gukora nawe wirinda gukora ku matembabuzi ya mugenzi wawe, kuko niwabimenya si n'indwara idapimishwa ijisho, kuko umuntu utaragaragaza ibimenyetso cyane ngo bize out nyine bijye hanze y'umubiri nyine ku buryo umuntu wese yabibona biragoye ko wamureba ugahita umubonamo iyo ndwara, niyo mpamvu turano kabisa kugira ngo tujye turushaho kungurana amakuru agiye agezweho hirya no hino nk'amunyamakuru akora TV show. Ngaye nguko rero mwabyiyumviye banyarwanda, banyarwanda kazi ni uko urushaho gusenga kabisa, nabo umuntu ushaka gusubira nko mu bihe twari turimo muri COVID namwe murabizi ni ibihe umuntu wese atakumbura, niyo mpamvu turi kugenda tuvuga ati biraba ibyuya nibiba amaraso manange iyi ndwara kabisa, Imana idufashe wenda nizagere kure wenda izahite icika kime nkuko ubushita bw'inyende bwacitse kime bugahita bugenda bukaburirwa irengero. Rero icyo wamenya kuri iyi ndwara ikindi wenda twavuga ko cyiza nuko itandurira mu mwuka, ibaze none ari nk'indwara yandurira mu mwuka kuryo wegera n'umuntu mwamuri nko kuvugana ukabura yanduye, nibyo bintu rero byari kuba bishavuje cyane, ariko niba ari ugukora nawo wirinda gukora nawo murumva ko ari bya bitwa ari tumenyereye, murumva ko niba mwarabishoboye n'ibindi muzabikora kabisa, niyo mpamvu turi hano kugira ngo tujye duhugurana. Njye wumvaga kuri mikoro n'umungwanyu Krista kinyamakuru cya mbere kiracyari kuri TV show, ushaka kumenya amakuru yagiye abera hirya no hino cyane cyane amakuru yo mu turere wasohora kora TV show kabisa kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza, niyo mpamvu mba nagusabye kugira ngo ukore subscribe kabisa, aya masaha niba ugeze kuri uyu munota wa 9 utarakora subscribe ndagusabye kugira ngo ukore subscribe kabisa turusheho kwibera inshuti. Gicyo nagusabira ni umugisha uruwagaciro bye tugezeho no tubikesha, niyo mpamvu uri umuntu w'agaciro, niyo mpamvu nabura kugushimira wowe wafashe umwanya wawe ugakora subscribe hano kuri kora TV show. Ushaka kuduha igitekerezo comment
comment kuri YouTube ziba zifunguye, ushaka kutwandikira kora TV Show hose ni TikTok ni kora TV Show, Facebook ni kora TV Show, ushaka no kutuvugisha WhatsApp cyangwa kuduhamagara ni muri telefone 0789 55 626. Imana ikomeze kubandindira kandi mukomeze gusenga no gukurikiza amabwiriza ya leta kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza. Kumva biruta kumvira biruta gutamba ibitambo, namwe murabizi. Niyo mpamvu rero nimukurikiza amabwiriza n'iki cyorezo kizasubiraho nk'uko ibindi byagiye bisubirayo, kandi twizeye ko Imana izabidufasha. Mukomeze kugira weekend nziza. Njyumvaga kuri mikoro n'umungu wanyu Kristo akinyamakuru cy'ambere kiracyari kuri TV Show, murabizi, ndabakunda. Mukomeze kugira ibihe byiza.